sivyo kakazi kahariya mwaretse kurwana ndakukubita mwaretse kurwana ariko umuntu w'umugabo sisi ware nanjye simbe wakiyubashye koko ko nkuzi utuje wambabariye tukajya mu rugo nyine basi mbabarira sinjye waguhamagaye se nyine mbabarira umva we nkubwire waka wowe urifata ukajya ku nshuti yanjye uzi yuko turi abana akana nka kariya umuntu w'umugabo ufite abana bane bose umuntu w'umugabo ufite abana bane bose ajya mu bakobwa mwaretse kurwana ariko ko urakubita ndasubundi urakubita ndakomana umuntu bamufatira mu mafuta akigira uwadanje umuntu bamufatira mu mafuta akigira uwadanje je numenyere menyera umugore wawe je numenyere nimumurikire ubundi umuntu bafatiye mu mafuta nta nubwo azi kwihagararaho